ariko iyo ugiye kureba baraza bakakubwira ngo ngo le candidat crédible crédible mu urumva baravuga ngo abakandida bafatika Perezida Kagame yarabakumiriye babuza guhangana nabo wajya kureba ugasanga barakubwira Diane Rwigara mu minsi ishize ejo nari ndimo kubivugaho niyo muvuze ndisekera gusa kubera kuko urumva iyo uvuze ngo Perezida Kagame yatinye Diane Rwigara mu matora kwa mutsinda matora ubundi se ni muntu ki aha icyo nicyo kibazo kuye kubuheraho hanyuma iyo uvuze ngo yatinye Ingabire Ingabire ntabwo wamutandukanya n'amateka ye Ingabire uhe ni Ingabire okay hari ba Ingabire benshi hari Ingabire Victoire bavuga ngo yaje gushinga ishyaka bamwangira kwiyamamaza ntabwo ntekereza yuko ari umuntu dukwiye kujya tunatindaho ni umuntu ufite amateka ye watangiriye muri za LDR RDR ni na FDR Evo Duizeyimana iyo amatora nk'ayabaye izo nduru ntizibemo amapine ntatwikwe ntihagira abantu bakubita abandi hari ababyura bakavuga bati nta demokarasi hari nta batavuga rumwe n'ubutegetsi bahari nzi ko wigeze kuba muri icyo gice cy'abatavuga rumwe n'ubutegetsi uhitamo guhindura umurongo uraza nashaka kukubaza ese perezida uriho ushingiye ku kuko mwembi uko muri hano muri mu bantu barindwi bari bagize komisiyo yunganiye inteko ishinga amategeko kuvuga itegeko nshinga muri 2015 ari naryo ryakoze impinduka zituma uyu munsi na manda yaragiye ku myaka 5 y'umukuru w'igihugu yongerwa inshuro imwe ubundi perezida uriho niwe wikorera opposition bakavuga ngo ngiye gutegura abazajya bahangana nanjye bafite ibiro bingana bitya bareshya batya bavuga batya igisubizo ni oya oya majiskure rwose kuko ibyo bintu bimaze n'iminsi numva hari n'abantu babifiteho ikibazo bavuga ko Perezida Kagame ngo yahisemo kwiyamamazanya n'abanyantege nke niba opposition ifite intege nke ntabwo nibaza ko ari ikibazo cya Perezida Kagame ahubwo ni ikibazo cyayo abantu bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi kuko ubundi ibintu byo kuvuga kera bagiye bavuga ngo ni abantu ngo barwanye ubutegetsi ariko nkibaza niba wanaburwanya ukabishobora ariko wenda tuvuga ibyo byo kutavuga rumwe n'ubutegetsi byo kugira ibitekerezo binyuranye n'iby'ishyaka riri ku butegetsi ibyo ngibyo ibyo ndumva biri smart kuko byanditse no mu itegeko nshinga ryacu iryo wavugaga ngengera ngo mu ngingo ya 10 mu mahame remezo aba mu ngingo ya 10 mu ihame remezo rya 4 bavugamo ko u Rwanda ari demokarasi yubakiye ku bitekerezo bya politiki binyuranye ikindi ngingo ya 54 nayo ikemera imitwe myinshi ya politiki pluralisme politiki rero tubyemere ni rimwe mu mahame tugenderaho ntakuka nuvuga ngo abantu bafite uburenganzira rero bwo kujya muri opposition ariko ikintu kugeza ubu ngubu abantu batarumva ni ukumva ngo ubundi opposition ni iki opposition ni ukuvuga ngo akenshi reka tunafatire naho byaturutse ntabwo ni abantu bafite ibitekerezo bya politike bashobora kuba bigenga cyangwa bafite imitwe ya politike ariko bagamije gufata ubutegetsi bivuze ko muri gihe bakora opposition baba batawufite ni ukuvuga ngo ni abantu kisopoze ni ukuvuga ngo ni abantu bafite ibitekerezo binyuranye n'ibyo bafite ubutegetsi icyo gihe rero bakora iki opposition biraza gusobanura kuvuga ngo ni uburyo bwo guha icyizere abaturage ni promesse ni ukwizeza abaturage ngo dore leta ihari dore ibyo idakora twebwe tuzabikora kandi biri mu nyungu z'abaturage dore n'ibyo ikora ariko ibikora nabi ibyo ni ibiki ni bya bindi biri mu bigize ubuzima bw'igihugu muri rusange ibyo bita sekitori z'ubuzima bw'igihugu ushobora kujya mu mutekano imiyoborere ukajya mu burezi ukajya mu buzima ubukungu n'ibindi ikoranabuhanga n'ibindi aha ngaha rero abantu bakora opposition niyo mpamvu navuze mu minsi ishize ngo biroha mu byaha bamwe bakanafungwa ikibitera abo baraza bakareba ngira ngo mvuge n'ikintu nanavuzeho nkabona abantu batacyumva neza cyo kuvuga ngo umuryango wa RPF na Perezida Kagame hari aho navuze ngo bafunze inguni zose ubundi gufunga inguni ni iki abakinnyi umupira w'amaguru iyo bakubwiye ngo ufunge inguni ni ugufunga inguni ngo udatsindwa ni ukuvuga ngo ibintu byose biri muri ubu buzima bw'igihugu biteza abaturage imbere imibereho myiza y'abaturage nka biriya byose navuze RPF ku bushobozi igihugu cyari gifite yarabikoze ku gipimo kingana na 90% iyo ni imibare yanjye
kumajanisha ajyanye n'ibyakozwe nkurikije ubushobozi bw'igihugu kuko niyo tubabwiye ngo hanti hari umuhanda suko tutazi kukenewe ariko ubushobozi bwo kukura ntiburaboneka uko rero kuvuga ngo bafunze inguni zose abantu bakubwira ko bari muri opposition rero babigenza gute bajya muri bya bintu navuze bigize ubuzima bw'igihugu bagasanga nta kintu gishyashya bafite bagasanga nta gitekerezo nta n'igitekerezo kizima bafite nibyo bapromisinga ugasanga nabyo ni ibintu bidashoboka benshi rero babigenza gute hari ikintu icyo cya opposition nkikivuga kera nkunda gukoresha ibintu byitwa metafore hari impyisi yigeze kuba yiyamamaza iri mu ntama nakantu nkunda kuvuga akunda gusetsa abana impyisi iravuga ngo if ngo no iravuga ngo after I'm elected I will become a vegetarian bivuze ngo njyewe nimara gutsinda ntabwo nzongera kurya intama kuko ubundi impyisi irya intama ikarya n'ihene ariko kugira ngo ibone amajwi yazo ikazibwira ngo nimuramuka muntoye mukangirira icyizere ubu nzatangira kurya ibyatsi n'ibindi bintu ariko inyama ndazivaho ubwo yiyamamaza mu ntama ubwo rero bishatse kuvuga ngo akenshi n'abantu bari muri opposition akenshi barabeshya nakubwiye ko n'ugutanga za promesse ku byo uzakora kuko deja wowe nta butegetsi ubufite rimwe rero na rimwe ukavuga n'ibitari byo ukavuga n'ibyo utabonera amafaranga ukizeza abantu ibitangaza hari n'ababikora bagaprofita nk'urubyiruko cyangwa umuntu akakubwira bati muri iki gihugu nta mushomero uzongera kubamo nindamuka mfasha ubutegetsi abantu ramasa y'urubyiruko bakagutora bagutora ukajya ku butegetsi nyuma y'amezi atatu gusa baba basubiye mu mihanda kuko ibyo bababwiye bitanashoboka ubwo ngubwo rero nicyo nakubwiraga ku bijyanye no kwishyiriraho opposition nakubwiraga ngo abantu bisanga mu byaha kuki niho nari ngiye kugera abantu bisanga mu byaha uraza gusanga usanga umuntu yadutse yazanye teori ya double genocide usange ari mu bintu by'ivangura ari mu macakubiri ari muri bya bintu bibujijwe n'imitwe ya politique twanashyize mu mategeko tukavuga ko ibyo bintu ari ibyaha noneho abo bantu iyo tubabwiye ngo musigeho niho bavuga ngo leta yabujije mu kanya ndaza kukubaza iyo opposition abantu baba bavuga ariko reka mwumve gatoya tariki 21 FPL yishimiye intsinzi yayo ariko ikintu gikomeye cyane chairman wa FPL umuyobozi wa FPL akaba na perezida w'u Rwanda Paul Kagame watowe ku majwi y'ikirenga 99.18% yashimye imitwe ya politiki yafatanyije na FPL ndetse anavuga ko FPL ntiyirara yavuze ibintu bikomeye yaravuze ngo FPL ntiyirara FPL ntitenguha inshuti zayo FPL ariko ntitenguha n'abanzi bayo reka mwumve nyakubahwa Paul Kagame uko yabivuze uko twubaka igihugu rero ni ukuhe ni ukugishyira hamwe nahereye no kuri ariya amateka ya gisenyi ikakigira ubusa mu gihe kimwe ariko ibyashibutsemo bivuga ko tutari ubusa ni rwo rugendo rurimo rero twebwe ubwacu kumenya ko tutari ubusa n'undi uwo ari we wese akabimenya igihugu icyo ari cyo cyose cyangwa abantu cyangwa bagira inshuti bakagira n'abanzi dufite inshuti rwose iyo rero duhereye ku mbaraga zacu dufatanyije n'inshuti ibyo tugeraho ntibigira uko bingana ariko mu muco wa RPF ntabwo twirara dukorana neza n'abo dushaka gukorana neza n'abashaka ko dukorana neza rwose tukababera inshuti bakabimenya ko iyo batwizeye ntabwo dutenguha ari abanzi nabo turabahendahenda turabinginga tukabingingira kugira ngo tubane dukorane ariko iyo banze bakumva ko bagomba kuba banze ntabwo twitenguha ntabwo tubatenguha kumenya ko turi abanzi koko perezida w'u Rwanda Paul Kagame mwabonye iriya foto abantu bamukikije mwumvise ijambo avuga nibyo bimwe navuze FPL ntiyirara ntitenguha inshuti zayo ntitenguha
nabanzi bayo Dr. Yusta Kayitesi iriya foto muhere kuri ya foto iryo jambo murarisobanura mute ni jambo riri muri politike amazi imyaka yubaka ngira ngo mperaho politike yacu y'ubwumvikane ntabwo twakumvikana ku bindi byose ntitunumvikane ku buryo tugiye mu matora uretse n'iriya foto ubona mu abayobozi muri RPF hari nabandi bayobozi b'imitwe ya politiki itandukanye igaragara niba mwaragiye ku masite bimwe mu byo twarebaga twebwe ni kwa kundi amabendera yabagamanitse atandukanye ahagarariye abantu batandukanye ndashaka gusubira ku kintu honorable Vode yavuze njyewe nshaka kuvuga ubundi buryo kuba dufite turi demokarasi ishingiye ku bitekerezo binyuranye no kubwumvikana busesuye ngira ngo biragoye kubivuga ibyo bintu kabitandukanya mu nyito yacu ya demokarasi yacu ni consensual pluralistic democracy ahantu tugira ikibazo nuko dukoresha ijambo tudafite ahantu mu nyandiko yacu abafite ibitekerezo bitandukanye babiganiraho naho zansoma PS mbera kuri yaravuze ngo yinjiye muri forum y'amashyaka imitwe ya politike kubera yuko ari urubuga rw'ubwumvikane nuko uvuga rero ni ngombwa ko tubaza ngo icyitwa opposition ni iki hano hari uburyo bw'imiyoborere butandukanye ahenshi bakoresha opposition nuko iyo umutwe wa politike watsinze amatora uragenda ukaba ari gukora guverinoma yawo yongera ese amatora abatsinze naye naye president naye abadepite naye abadepite kuko bo guverinoma yubakiye kuba depite mu badepite ni naho hava abaministre kuri benshi noneho ugasanga mu nteko hicaye guverinoma isohoka ikajya kuba guverinoma kuko ngo bamwe bahita bavamo bakagishyamba abandi bakinjira hanyuma abandi basigaye batabaye benshi bakaba aribo bitwa opposition ahenshi ariko twebwe nta nubwo kuba muri guverinoma byemewe itegeko nshinga rivuga ko udashobora kubangikanya no kuba mu nteko ishinga amategeko no kuba muri guverinoma ni kimwe n'abari muri guverinoma guverinoma ikibanze ni ugushyira mu bikorwa gahunda ya leta ngira ngo icyo turi bugisubireho ubu RPF imaze gutsinda amatora ifite manifesto ya kabineti ya mbere igizwe na 50% RPF n'abandi banyarwanda bashoboye bashobora kuba bavuye no mu yindi mitwe ya politike bazicara bakore cyangwa batayirimo bazicara bakore gahunda ya leta y'imyaka itanu iyo gahunda ya leta yemezwe n'inteko ishinga amategeko mu myaka yayo izatora amategeko ashyira mu bikorwa iyo gahunda izakurikirana ibikorwa bya guverinoma irebe ko iyo gahunda ishyirwa mu bikorwa iyo miterere rero itandukanye n'ibyo tumenyereye itandukanye n'umudepite uhaguruka akagenda akaba na ministre kandi akaba afite n'abahagarariye biranahura na cyake umudepite nyarwanda ntahagararira abamutoye ntahagararira umutwe wa politiki wamushyize ku rutonde ntahagararira icyiciro cyihariye cyamutoye iyo ni inzira yo kwinjira mu nteko iyo ageze mu nteko ahagararira abanyarwanda bose nk'uko na guverinoma ihagararira abanyarwanda bose iyo miterere rero y'amahitamo yacu ya politike igigora abantu ejo bundi twaganiriye nsoza kuri iki twaganiriye n'indorerezi zindi zari zaje ziratubwira ngo zikeneye kumva neza politike yacu kwiteye tubabwiranye n'uko iteye barambaza ngo ubona ibibazo byayo bibiri ari ibihe ndababwira nti cya mbere gushaka ubwumvikane ni inzira ni umuco wa politike wiyubaka abantu bagashaka ubwumvikane igihe cyose atari igihe cy'amatora gusa icya kabiri ni uko abantu batahisemo kumva amahitamo yacu ya politike ngo bayasesengurire mu budasa bwayo niyo mpamvu bitugora gushaka gukoresha ijambo opozisiyo ntiturikoreshe tutarikoresha tukagira ngo dukoze ikosa mu rwego rwa politike twemera politike y'ibitekerezo bitandukanye nka demokarasi yacu ariko tukanemera yuko habaho ya nzira y'ubwumvikane busesuye icyo ni cyo kidusobanura mu bwoko bwa demokarasi twahisemo nk'igihugu iyo ushatse rero kuyirebera muri ya nteko ishinga amategeko ifite igice kimwe hari uwambaje ngo guse ngo mu nteko ngo ntabwo harimo uwitwa government whip ndamubwira nti imitwe ya politike irimo harimo n'abandi bantu baturutse ahandi
inteko yiyobora nk'inteko kuko n'urwego rwigenga mu nzego z'imiyoborere yacu na executive n'urwego rwigenga ngira ngo ni ngombwa ko dukomeza twese kugerageza kumva amahitamo yacu n'ubudasa bwayo noneho tukareka gusa kuyapimira ku bindi tutahisemo yego honorable Fode nari impere kuri ya foto ya president Kagame n'abamukikije n'ijambo avuze yavuga ati inshuti zacu bose tubabera inshuti pe ariko n'abanzi bacu ntabwo tubatenguha sinzi wenda icyo ushaka kubivuga ariko numara kukivugaho ndagira ngo tugaruke ku kijyanye n'inyine na opposition Dr. Yusuf yaravuze nawe wari wabikomojeho ubundi abo bandi bavuga ngo mu bakandida bari bahari ngo ntibabonyemo runaka hari abo bagenda bavuga ubundi abo bantu bavuga basobanuye iki ku banyarwanda kuruta Dr. Frank Habineza twabonye kuruta Mpayimana Philippe n'abandi biyamamaje bo ngira ngo politike y'iki gihugu aho igeze biraguye kuyitandukanya n'amateka yayo abantu barakubwira reka turebe biri barabikubwira za Human Rights Watch ibyo bihugu by'amahanga umugabane w'Uburayi abazungu ntago navuga ngo kanaka ngira ngo mwabonye Twitter za Kenneth Ross ni umuntu uhoza ayobora Human Rights Watch hari benshi ariko iyo ugiye kureba baraza bakakubwira ngo re candidat credible urumva baravuga ngo abakandida bafatika Perezida Kagame yarabakumiriye babuza guhangana nabo wajya kureba ugasanga barakubwira Diane Rwigara mu minsi ishize ejo nari ndimo kubivugaho niyo muvuze ndisekera gusa kubera kuko urumva iyo uvuze ngo Perezida Kagame yatinye Diane Rwigara mu matora kwa mutsinda matora ubundi se ni muntu ki aha icyo nicyo kibazo ukwiye kubuheraho hanyuma iyo uvuze ngo yatinye Ingabire ntabwo wamutandukanya n'amateka ye Ingabire uhe ni bayi Ingabire okay hari bayi Ingabire benshi hari Ingabire Victoire bavuga ngo yaje gushinga ishyaka bamwangira kwiyamamaza ntabwo ntekereza yuko ari umuntu dukwiye kujya tunatindaho ni umuntu ufite amateka ye watangiriye muri za RDR RDR na FDR ni ntabwo bitandukanye cyane FDR yatangiye mu 2000 ivuye muri RDR igice kimwe kitwaga mbere yabanje kwitwa ARIR igizwe n'abahoza ari abasirikare hano n'interahamwe hanyuma Ingabire abanza kuyobora RDR birakomeza birazurungutana mu Bufaransa nyuma yaho baza gushinga ikitwa FDU inkingi na n'ubu bakubwira ko ari ishyaka rigikorera hanze FDU inkingi ni MRND yahinduye izina n'abatabizi babimenye nta nibanga ririmo ni MRND yahinduye izina ubwo rero ikibazo ahanini abantu rero bayigize bayirimo bari hanze abayirimo bayiri hanze no ubonamo le figure z'abahoze ku butegetsi hano kera ubwo ngubwo ntabwo uko ibintu byose abantu bakora hano hari abakubwira ngo wowe wahoze umbwira ngo opposition sinzi icyo wise opposition cyangwa se niba ari abavugaga ko bafite ibyo batemera ku butegetsi bw'u Rwanda mu bihe byashize abenshi turaziranye twaravuganaga abenshi nzi ni abari muri hari abantu bari muri nostalgie ya MRND bo bakubwira bati muri 94 twatakaje ubutegetsi uzabakurikirane ni abantu usanga bakubwira batari ko bagafata genocide nayo ikaba politiki nibyo nakubwiye ngo uzana ingengabitekerezo ukazana gupfobya genocide ukabigira umurongo wa politiki warangiza ukavuga ngo bagukumirye wabonye aho abantu rwose barajya ku maradiyo bakakubwira ngo ariko ngo Perezida Kagame ngo yohereje Gerard Gahima na Claude Dusaidi bajya muri ONU ngo bajya kubuza ingabo za ONU gutabara ibyo bivuze iki bivuze ngo Perezida Kagame niwe watumye ONU tohereza abantu batubuza kwica abantu icyo nicyo bivuze donc ugasanga iyo ni justification abantu bakazana teori ngo za double genocide zo kuvuga ngo habayeho genocide ebyiri ugasanga aba bantu bose bakubwira ukongeraho na Paul Rusesabagina me mushoboza uzi ko Rusesabagina we yavuye hano nkunda kubivuga urubanza rwabaye ku mugaragaro ibyo yakurikiranyweho murabizi ntabwo nshaka kujya muri dosiye ava hano ahawe imbabazi na Ingabire ubwe yavuye hano ahawe imbabazi akigera mu Rwanda 2010 diskuru yavugiye ku Gisozi murayibuka
nayo yaravugaga ngo ageze ku rwibutso rw'abatutsi abaza n'urw'abahutaho ruri ibyo ni ibintu biri on record donc nuko uvuga yuko rero ikibazo ni ikiherero nuvuga ko iyo abantu nakubwiye bya bintu bigize ubuzima bw'igihugu ntabwo ari byo bavuga abantu bafashe genocide niyo barimo gukoresha politique noneho bakakubwira bati ariko RPF niyo yarashe indege RPF yishe abahutu ngiyo programme politique bafite ibyo bintu rero nabwo ari byo bintu wazanira abanyarwanda muri iki gihe si nabyo bakeneye kumva none rero abantu bakakubwira ngo abantu bakumiriwe aba bakandida rero b'abazungu icyo igihawe niki wavuze wabaki bitaba abazungu oya naba abazungu kuko ntabwo ari abakandida b'abanyarwanda kuko ndakubwira ko hari abantu babarakare hari abantu batakaje ubutegetsi ahangaha abari barimo gukora genocide ahangaha ibintu rero byose u Rwanda ruzakora ruyobowe na Perezida Kagame umukandida w'ishyaka RPF yabanje kugira RPA igahagarika genocide igahindura ubuzima bw'abanyarwanda uziko kuva muri 94 twari turi kuri zero reba aho tugeze ntabwo aba bantu bari muri nostalgia ya MRND ntabwo ibyo bintu bazigera babyemera bazakomeza kuvuga ko mu Rwanda hari ubutegetsi bw'igitugu bazakomeza kuvuga ko hari ubutegetsi bwagize genocide turufu ya politique bazakomeza kuvuga yuko bakumirwa kwiyamamaza ariko ugiye kureba programu zabo ntazo bagira nizo nakubwiye donc ngire rero ngatekereza yuko aba bantu bose iyo bareba noneho umuntu araje aza avuye muri FDU yayoboraga FDU ageze hano mu Rwanda ashinga ikintu ngo kitwa Darufa Umurinzi icyo kintu Darufa Umurinzi na FDU bitandukaniye hehe ufite icyo yayoboraga hanze kigikora ntabwo cyasheshwe nibura ngo uvuge uti iki kintu cyahinduye izina ariko noneho wagiye kureba ugasanga mu madosiye aba bantu mu byaha bakurikiranwa uziko uyu yasabye hanagura busembwa ntibarimuha muri dosiye uziko hari ibimenyetso byagiye bigaragara ibyavuye mu Bubiligi ibyavuye mu Buholandi za transferi z'amafaranga ajya muri FDR kwa Rusesa abagena amafaranga muri FRN muzi ibintu byabereye Nyabimata aba bantu nibo abazungu bakubwira ngo aba ni abakandida bakumiriwe kuza kwiyamamaza par conséquent mu Rwanda ntabwo hari demokarasi ari nabyo nashakaga kukubwira yuko babuze amatora ahandi wavuze uti amatora yabaye mu mutozo ejo bundi ko mu Bwongereza yabaye Labour Party igatsinda wigeze ubona ama imyotsi icumba irondere wigeze ubona batwika amapine ikibazo rero gihari barimo barabona kuki amatora yo mu Rwanda atameze nk'ayahandi muri Afurika kuki iki gihugu kirimo gushobora gukora ibintu byacyo mu mutuzo mu buryo buri smart kitaje no gusabiriza inkunga y'amatora ibintu abanyarwanda barimo gukora abazungu ntago bashaka ko amatora yaba ngo arangire nta muntu upfuye cyangwa nta muntu utwiza birondovuga icyo nicyo kibazo kimwe gihari ariko uko byagenda kugaruka niba hari umuntu watakaje ubutegetsi yari abufite n'ubundi ntabwo azigera yemera ko bihari bikora neza Dr. Yusta umaze akanya utekereza nabirebaga avuze ku bakandida benshi bisa naho wagira ngo hari umuntu bakumiriye yujuje ibisabwa ariko nagira ngo banze uvuge ku bakandida babiri cyane cyane ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe na Dr. Frank Habineza n'ubwa kabiri bagerageza ese kiriya gikorwa cyabo cyo gukomeza ukivugaho iki no ku bandi benshi bagaragaje ko bafite iyo nyota yo kwiyamamaza ariko ntibibakundire mwakurikiranye amatora byo ni kukarengane cyangwa hari byashingiweho ku buryo nabo babizi ko hari ibyo batujuje ego ngira ngo ndahera kucyo senateri Vode yaravuze abantu benshi yagiye avuga abahandi bita abanyapolitike muri iki gihugu dufite itegeko rigenga abanyapolitike n'imitwe ya politike iyo umuntu yiyisizina ntibimugira iryo zina ntirihita ari mu mutwe wa politike urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nirwo rwego rwandika imitwe ya politike umuntu kumwita opposition bakamwita umutwe wa politique mwitangazamakuru ngira ngo abantu bakuriye no kumenya ko ibyo atari byo bigira umuntu umunya politique wenda abakandida bigenga sarabo mwandika niho nshaka kubitandukanyiriza itegeko shinga ryemerera abanyarwanda gukora politique badakoresheje imitwe ya politique ariko nanone ukoresheje umutwe wa politique n'uwigenga hari ibisabwa n'itegeko ari irebana n'amatora ari itegeko rirebana n'imitwe ya politike n'abanyapolitike hari bisabwa kugira ngo umuntu abe umukandida niyo mpamvu ari Philippe ari honorable Frank igihe bujuje bisabwa bariyamamaje biyamamaje nk'ahandi hose uko biyamamaje ubona bafite umutuzo bafite umutekano bafite buri kimwe ariko umuntu kubera ko abandi bantu batari abanyarwanda bamushyigikiye ntago twarenga ku mategeko
igihugu cyacu cyashyize ko twahisemo kuba igihugu kigendera ku mategeko ngo duhitemo ko aba umukandida amategeko arahari asaba umuntu ibyo agomba kuzuza kugira ngo abe umukandida kandi nta bikora ukundi birumvikana bafite uburenganzira bw'iyamamaza inshuro zose bashaka ntabwo itegeko rizitira umuntu ushaka kwiyamamaza kandi kwiyamamaza nabyo nta abiyamamaza buri gihe ntibagomba kwiyamamaza ese ubundi iyo abiyamamaza ari ya 99.18% bari kuyagabanya ntabwo bari kuyagabanya ndaguha urugero njye mfite guhera bibiri na mfite imibare yo guhera 2018 urabizi ko dukora ishusho y'uko abanyarwanda babona imiyoborere n'imitangire ya serivisi guhera 1998 nako 2018 nyakubahwa perezida wa repubulika abanyarwanda bamwizeye hejuru yari amajwi yabonye ingirangamake afite naho kuri iyo mibare naho yabonye 99 n'ibice 70 n'ibice 57 urumva n'ubundi nayo araruta 18 biriya bice bya 18 rero niba amaze iyo myaka mu bushakashatsi dukora abanyarwanda batureba ukuntu bizeye perezida wa repubulika nta gitangaza ngiye n'umwaka ushize iyo ubimbaza ngira ngo niba waranabimbaje nari mbizi neza ko abanyarwanda bahagarariye 10% y'abanyarwanda tubaza buri mwaka batwereka icyizere mperutse kumva ikinyamakuru bariya abanyamakuru bavugana nyine bya bintu bya ironi avuga ngo mu matora bizwi ko ikizavamo ubundi amatora y'ahandi hose njyamo n'abakora ibyo bita opinion poll cyangwa sondage d'opinion bakavuga bati bafite amahirwe kuki bigera hano bikaba ikibazo ariko se kuki abantu bakuriye kuba batazi uwo bazatora ubundi reka mbibaze barabivuga ngo amatora ngo bizwi oya keretse urinjije ubu tubibaze urashaka kuvuga ko iminsi yo guhera 2022 yo kwiyamamaza njyewe nagiye muri site nyinshi RPF n'abashyigiye bamamarizagamo bariya abantu kugira ngo baje guhera 2022 icyabazanaga ni ikiri imbere ya 2022 wa munsi akurikira reka nkubaze biroroshye kuba indorerezi muri morali imeze kuriya kubera amahitamo y'igihugu cyacu ukagenda ukabindorereza abantu bakabyina bakisetera amarangi abandi bakambara amakanzu y'ubukwe wowe ukabindorereza ubikorera gusa kubera ko igihugu kuko erega umudiho uraryoha umudiho ntabwo ari ikintu cya politiki abandi bakurebera abantu bibeshya iriya mbyino wabonaga hariya nta politiki irimo oya ariko ni n'ikibazo cyo kubahiriza n'amategeko none se abasirikare ko batabyina kandi barimo bahagaritse jenoside hano nicyo nabwira abasirikare ntacyo bapfana bariya abajenerali ntacyo bapfana na RPF wigeze se ubabona mu harabo nabonye abari retired ariko bishyiriyemo ntubari retired se amategeko arabibemerera kuko ni ikibazo cyo kubahiriza amategeko ubu nawe naba retired azashyira makene none se sinatoye simfite uburenganzira bwo kubogama ariko mfite uburenganzira bwo gutora no kureba ko amategeko ariko ni nayo mahitamo igihugu cyacu mu buryo nyabwo twahisemo kubazanya inshingano cya kindi twita holding ourselves accountable iyo tubazanye inshingano rero hari igihe bamwe muri twe baba babyina abandi bacunga ko kubyina kwacu kudatotera ya mahame twiyemeje n'ubundi niko kwiyubaka kwacu nuko byose tubishinzwe ntago rwose hari abajya bavuga ngo ni ikibazo ko leta yibaza inshingano ariko mu by'ukuri kwibaza inshingano bifite uburemere kurusha kuzibazwa n'abandi kuko ndashobora no kubikubwira nabi bikakubabaza ariko nka leta ishaka gukora neza kurushaho ngira ngo nibyo nyakubahwa perezida wa repubulika yavugaga mu kanya igomba kuba ifite n'uburyo bwo kwisuzuma kw'ibyo ikora bikwiye RRGB ari ziriya nzego zose gender monitoring ari urwego rw'igihugu rushinzwe uburenganzira bwa muntu komisiyo y'igihugu izo nzego zose zarebaga niba amahame twiyemeje nk'igihugu turimo kuyubahiriza turayubahiriza rwose kandi cyane si natwe twenyine twabivuze n'abaje n'indorerezi zaje zikamara iminsi mike ntanenge se namba uyishaka ntiyayibura ariyo ushaka ariko icyambere ndashaka guhera kuri icyo kuko inenge ishobora kuba atari ukurenga ku mategeko kuko twebwe tuba dushaka kureba niba abantu bubahiriza amategeko arebana n'amatora kuvuga ngo abantu babaye benshi ibyo ushatse kubyita inenge
cyaba ari ikindi kiganiro inenge zaba zigaragara kuko icyo tumara nk'indorerezi turimo kunoza raporo yacu.